Yesu urashimwe, nongeye kukunezererwa, nongeye kukwishimira ku munsi wa kane nguhaye ikazi. Haleluya. Nuvaneshejwe n'Imana mu mutima wanjye, kuntu Imana iri kuduha ibihe byiza, kuntu Imana iri kubana natwe, kandi nawe ndagushimira ukomeje gukurikirana ijambo ry'Imana umunsi ku munsi. Imana iguhe umugisha, Imana ikwagure, Imana ikunezeze. Ku munsi wa gatatu twasoreje ku ijambo rivuga ngo umubabaro no gusuhuza umutima, Imana ibikuyeho. Ndumva rero nejejwe n'Imana ko ari Imana ikuraho umubabaro. Hari agakora sinabyukanye kamfashije kavuga ngo iratwibutse Imana yacu, iratwibutse, iratwibutse yo kabyari tumaze umubabaro. Iratwibutse Imana yacu, iratwibutse, iratwibutse yo kabyari tumaze umubabaro. Ndashima Imana ko itwibutse, kandi njyewe nawe tumaze umubabaro. Ntago mbizi ukuntu bimeze, n'ibihe byo gusenga nyine, n'ibihe byo gusenga. Ni MWUBAHAMANA ukomeje kuyobora amateraniro, ariko mu bihe byo gusenga bigenda biza uko Imana yacu ibishaka. Imana ishimwe. Haleluya. Ama mbere twari turimo turirimba ngo gusenga nibwo buzima, gusenga n'imibereho, gusenga nibwo buzima, gusenga n'imibereho. Senga, senga, ntacyo uzabura, senga. Uturirimbo two muri rimwe. Haleluya. Ariko natwo dufite icyo tuvuga ku bantu bari imbere y'Imana bari gusenga. Imana ishimwe. Oh, haleluya. Hari indirimbo imasemo iminsi ngo nzogera ku cyo yavuze, nzogera naho yambwiye, kuko Imana atari umuntu ngo ibeshye. Iyo ifuza biraba, yategeka bigakomera, niyifise ijambo rya nyuma kuri njye, kuri wowe nanjye. N'Imana ifite ijambo rya nyuma. Nkuzaniye inkuru y'ukuntu Imana ari igira ijambo rya nyuma. Haleluya. Hari igihe abantu babona ko byarangiye, hari ibitakwemera iwawe, hari ibidashoboka iwawe, ariko umuririmbyi aravuga ngo nzagera ku cyo yavuze, nzagera naho yambwiye, kuko Imana atari umuntu ngo ibeshye. Amena. Nguteye amatsiko, ngufitiye inkuru nziza. Imana niyo ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Nasomye Bibiliya, imbwira umuntu witwa Siba yari umwe mu bagaragu ba Sawuli. Sawuli yari umwami wa Isiraheli wagiyeho muri cya gihe Abisiraheli batakiye Imana bishakira umwami. Ariko mu myaka yabayeho, hari imyaka yakoze yaraciwe n'Imana, biragatsindwa gukora Imana itakikubona. Noneho abyara umuhungu witwa Yonatani. Yonatani rero agira umutima utandukanye n'uwase cyane. Yonatani yari umukiranutsi, Yonatani yarumviraga, Yonatani yarafite mwuka wera. Noneho aza kugira igihe, haleluya, atumira mwene Yesaya mu rugo rwe. Hari ikindi kigisho twabiganiriyemo, ntago mbigarukaho. Noneho ngo umwana we akundana na Dawidi cyane. Haleluya. Bagirana indahiro nyinshi, twebwe tujya turenga ku ndahiro twaraye tugawe. Mana we tubabarire, ntago tuzongera kubikora, tukabwira abo dukunda, tukanarahira, tukarenga ku ndahiro. Bene data, indahiro ni ikintu gikomeye, gikomeye cyane, ni ikintu gikomeye, gikomeye, gikomeye cyane. Noneho haleluya, igihe kiragera ubwami bwo kwa Sawuli. Ne numunsi wa kabiri twararirimbye ngo ingoma zo mu isi zijya zishiraho, abanga Imana ntibayisenge bazapfa be kwibukwa. Ubwami bwo kwa Sawuli bwari butakiriho. Imana itugirire neza. Sawuli yari yaratanze, ariko kubera indahiro n'umwuka w'Imana wabaga muri Dawidi, Dawidi yibuka umuntu witwa Mefibosheti. Ngarutse kuri Siba rero. Siba yari umugaragu kwa Sawuli, yari umugaragu z'amakuru yose yo kwa Sawuli, ndetse naho uyu Mefibosheti yari ari, ntago Dawidi yari kuhamenya. Siba atari bubigizemo uruhare, ariko umwami amubajije ngo mbese nta wasigaye wo kwa
Sawuli ngo mugirire neza y'Imana sibavuga amagambo mana yanjye Imana icecekesha abanyamagambo ku buzima bwawe uretse ko niyo bavuga nakiri bubuza abayuda gutabarwa ni Morodekayi yatumye kuri Esteri aramwanga ngo Esteri icyatumye umwami kazaharu no kugira ngo ugire umumaro muri iki gihe aramwanga ngo ariko niwicecekera nugira icyo tuvugira ku mwami Imana y'abayuda irabasha kudutabara ngo ariko wowe n'inzu ya so muzarimbuka Imana itugirire neza ndi kuvuga ibisa nibyo ngiye kubabwira mu minota mikeya mfite ariko wumva ukuntu Imana ari ifite ijambo rya nyuma haleluya noneho ngo Dawidi yibutse ineza y'Imana yibutse indahiro mwene data jya wibuka indahiro jya wibuka niki warahiriye imbere y'abantu niki warahiriye imbere y'Imana niki narahiriye imbere y'abahamya benshi Haleluya cyangwa se bakeya Dawidi na Yonatani bari babiri barahirana kudahemukira n'ubudahemukirana gusa haleluya kuzagirirana neza iyo neza mu gihe bariho n'igihe batariho yarakoze haleluya Yonatani yari yarapfuye ariko asiga Mefibosheti banabajije wasigaye sibatanga makuru ariko ari makantu kavuga gato uwo muntu ntakwiriye kugirirwa neza n'umwami ntakwiriye kugirirwa neza n'Imana umva nta birego bajyana ku mana ntabyo bazashira ku bantu kuko Imana iratwibutse yo kabyara kandi iratwibutse ije kutumara umubabaro amen haleluya noneho ijambo ry'Uwiteka rivuga gute riravuga ngo uyu mwami Dawidi ahamagara siba aravuga ngo nta wasigaye wo mu nzu yo kwa shobuja Sawuli mugirire neza y'Imana aronya ngo atese nta wasigaye mugirire neza Yonatani noneho ngo siba aravuga ati eh yarasigaye witwa Mefibosheti mwene Yonatani noneho kivuga mwene Yonatani Dawidi yibuka ibihe byiza agiranye n'inshuti tujya twibagirwa ibihe byiza twagiranye n'inshuti zacu Imana itubabarire pe kandi tujya tubyibuka abantu bakibagirwa n'indahiro barahiranye ndetse bamwe bakanahigana imihigo bakayibagirwa ariko Dawidi yibutse icyo yavuze haleluya nicyo yarahiriye mushuti we Imana yacu tugirire neza hari cyo rera arahiriye Yonatani ntago yigeze atatira igihango ntago atatira indahiro ahubwo yayigumyemo bamubwiye ko ari Mefibosheti mwene Yonatani aravuga ati okay inshuti yanjye nubwo yapfuye yasize umwana ngomba kumugirira neza ese ujya wibuka inshuti yawe mu bihe itakiriho cyangwa mu bihe bikomeye ihagazemo ukayigeraho cyangwa ukagera kubayo Imana ibidushoboze kandi ndizera kwiza kudushoboza noneho ijambo ry'Uwiteka rirambwira ngo haleluya jambo ry'Uwiteka ritarimbwira ibintu bikomeye njya nkunda iyi mana kuko ni mana nsiza ni mana ngari haleluya ni mana ivuga bikaba ni mana itegeka bigategetseka ni mana yibutsa abantu haleluya noneho haleluya ngo aramubwira ngo uwo Mefibosheti amugaye ibirenge byombi tekereza nawe ambwira ati se Mefibosheti ari he ngo ari Lodebare kwa Matsiri mwena Miyeri ariko iyo ariko abantu bagushyizeho Imana ije kuyirenga ni Imana irenga imbibi n'imipaka Bibiliya irambwira ngo ni Imana yimura imisozi ahayo itabimenye haleluya noneho ngo ariko yamugaye ibirenge byombi mu ntambara amugara siba yarasi byabaye kuri Mefibosheti kugira ngo amugare ariko Dawidi kuko yari yuzuye mwuka wera aravuga ati iby'ubumuga simbireba ahubwo mwihute vuba mumuzane ineza y'Imana ije ku buzima bwawe kandi iratunguranye pe Mefibosheti ntaho biri tubwira ko yari ari mu masengesho ntaho Imana itubwira ko yari amaze iminsi yakiriye abahanuzi bamubwira ngo Imana iravuze nanjye njya mpanura ariko Imana ishimwe ko hari n'ibyikora itatubwiye n'umuririmbyi yavuze ngo ishatse yari kuzabikora itagize ikitubwira ariko yabitubwiye kugira ngo itureme umutima gusa nje kuguhanurira Irodebare kwa Makiri mwe na Miyeru maze imyaka Imana ije kwagukura kandi Dawidi wawe yahagurutse nubwo yahura na basiba nta uri bumubuze gukora icyo Uwiteka yategekeye muri we nicyo yagambiriye kuko Dawidi ntago yatatiriye igihango yahoraga yibuka indahiro yagiranye na Yonatani Imana ishimwe mbivuze ntarabisoma kuko ndumva ndi gutanga message twari turi mu masengesho nari gukomeza nkavuga gusenga ariko numvise nshaka kukubwira ngo Irodebare kwa Makiri mwe na Miyeri Imana ije kugukurayo haleluya Imana ije kunkurayo kandi ifite umwami Dawidi igiye kumukoresha ifite umuntu umwe ufite umutima wa Dawidi igiye kumukoresha
kudufasha. Haleluya. Ah, buriya birashoboka ko Mefibosheti ni yasenga. Yari kuyavuga ati Imana nimba hari uwiwacu warokotse uzamuhe kumenya ko nkiriho azaza nkure muri ubu buzima azaza nkura ahantu. Haleluya! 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 Ari Imana. Haleluya! Yesu shimwe. Hamina. Haleluya. Haleluya! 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 Ah, Yesu shimwe. Narinje kukubwira ngutatekereza garata niyo Imana igiye gukoresha ashaka no kwarasengaga akavuga ati kwa ba data wacu yenda se kwa ba tante wanje yenda se hari umukuzine wanje wabarasigaye yumvise amakuru yange yangirira impuhwe ariko watatekerezaga Dawidi umwami wa Isiraheli amutumaho haleluya njya nezerwa bagiye kumuzana urumva ngiyewe mba mu cyaro mbinyamata haleluya ariko sikure ni mu karumuna ni nkwabona abantu bakomeye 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 namwe murabumva baje mu bugesera haleluya kaba ati eh mwubahamana aba bahari mu cyaro mugende mu muzane hari amakuru meza tumufitiye nitanze urugero ngo ntari gutanga ugakomereka haleluya noneho ngo babona bya bimodoka babona bya bintu mbese bya bintu namwe murabizi haleluya ndumva hari umuntu turi kuvugana ndumva hari umuntu Imana yibutse ndumva hari umuntu Imana itabaye ndumva hari umuntu Imana igeze mube ndumva hari umuntu Imana igeze mubye ndumva hari umuntu isaha ndimo mbwira ngo ijuru rirakwibutse riragutabaye kandi rikumaza umubabaro noneho ngo babona biraje haleluya barebye barababaza atari ko umuntu witwa Mefibosheti nimba bari baramutaye iyo mu gikari nimba yarabaga muri anegisimezite ya shamburete nimba yarabaga hehe ntago mbizi baramubwira ngo umwami Dawidi aragushaka rimwe na rimwe rero ubwoba nibwo bubanza buriya yagize ubwoba ati niki nakoze haleluya niki nakoze gitumye ibwami bantumira ese njyewe ndi umuntu wo kumenyekana ibwami haleluya ha Imana ishimwe ha Imana ihabwe isubahiro uri umuntu udasanzwe uri wagaciro kuko Imana igufiteho umugambi noneho ndumva amana y'abasengesho gusa murakajya mu ijuru mwese abantu bankurikiranye Imana imbabarire isabamera ubugingo buhoraho ibuha abana banyu ibaha buzukuru banyu ibuha buzukuruza banyu izageze ku buvivi n'ubuvivure bw'ibihe bihumbi n'ukuri mu ijuru tuzatarama tutareba ku masaha haleluya Imana ishimwe oh haleluya Imana ihimbazwe iratwibutsa yakabyara tumaze umubabaro mu ijuru ho nta nubwo ibi byifuzo tuzaba tubivuga ahubwo tuzaba dusimbuka turamya duhimbaza niba mu muririmbyi yavuze ngo nifuza kuba mu gitaramo cy'abera ngo abera nibatarama nanjye nzatarama okay noneho Mefibosheti ngo bamushyira nyine kuri bya bimodoka mu gihe cyacu ubu ni imodoka ntabwo ari amafarashi ntabwo ari iki ntago ari indogo nti ni amamodoka nyine aragenda yibona ibwami akihagera ikintu kiranga umuntu ufite ubwoba ngo yaguye hasi yubamye murabyumva ariko kubama arubama aravuga ati nimba ari no gupfa unyicane kumureba ariko Imana yari yamuremeye ubuzima usiko Imana ikuremeye ubuzima wabonaga urupfu imbere yawe usiko utabonaga ubutabazi ariko Imana izanye ubutabazi buvuye ku Mana kandi ikoreye kuba yaremye bari mu isi Imana ishimwe ngo agwa yubamye noneho umwami Dawidi araza Imana iha umutima ariko abami n'ubundi bagira umutima wo gukunda abantu ntago si ntimubizi se murabizi kundusha bagira umutima Imana yabahaye aha Imana yabahaye umutima nyine wo kuba ababyeyi nago yarebye murabizi twebwe abadamu abadamu twe turiyizi hari ukuntu ubona umuntu wabona adasa neza ugatangira kugira ngo ariko ngo Dawidi yariziye nago yatumye undi muntu areba umwana w'ishutiye areba Mefibosheti arabwa ngo Mefibosheti humura umva ijambo ryiza Mefibosheti humura haleluya aramubwira ngo uhere uyu munsi uzajyurira ku meza y'umwami nk'umwana w'umwami wese haleluya umva ijambo umunsi wa mbere Dawidi ahabwa amavuta ya mbere amwe y'imitswe na Samweli yaravuze ngo uwiteka unteguriye ameza mu maso y'abanzi banjye muri aya masengesho Imana iguteguriye ameza mu maso y'abanzi bawe igusiza amavuta mu mutwe igikombe cyawe kigiye gusesekara ndashaka gusoma soza haleluya noneho ngo aramubwira ngo humura iyo umuntu akubwiye humura rero uri umunyabikomere warababaye warashengutse urira marira atarigeze kubaho
nuko hari na mukameramani wari uhari buriya Dawidi akivuga ririya jambo Mefibosheti yararizawe ararira Imana imukorera de France akira bya bikomere byo kwangwa bya bikomere by'abamubwiye kwanuka bya bikomere by'abamubwiye kwamagura agenda atambise bya bikomere by'abamubwiye kwamaso ari manini bya bikomere by'abamubwiye kwadaseka neza akira ibikomere by'abamubwiye kwatari mwiza na gato ndashima Imana ni jambo rivuga ngo Imana izadushumbusha ibyariwe n'inzige na kagungu Mefibosheti ari mu bantu bashumbushijwe basubizwa ibintu byose byo kwa sekuru Sauli umva umuntu wari umwami Imana ije kugushumbusha numunsi udasanzwe Imana iduhayeho umugisha haleluya numunsi ukomeye numunsi turimo tunenezererwa Imana numvaga nakubwira ibyo bintu reka dusome ijambo ry'Imana ngusengere kuko ndumva winjiye winjiye mu mugambi w'Imana winjiye mu mavuta yo kwakira winjiye mu mavuta yo guhabwa gaciro Satani yarakwatse wakiye winjiye mu mavuta yo kwakira icyubahiro umwanzi Satani yari yarakuriganije haleluya oh haleluya mbega umunsi wa kane haleluya aywe haleluya Imana ishimwe umuririmbyi umwe yaravuze ngo ntukibaze ukuntu uzatabarwa haleluya ngo kuko Imana ntawe igisha inama undi aravuga ngo mwijuru inama irateranye mwene data hari inama yateranye mwijuru ku bwawe Mefibosheti inama yarateranye agirirwa neza n'Imana kuko ari Imana ishobora byose ndumva nezerewe Imana byandenze ntago mbizi aya masengesho ashobora kuzarangira turi abantu baguruka uko byagenda kose hari abantu bazaba baguruka kuko ntago bisanzwe ndumva umwuka w'Imana ari kumwe natwe Imana ishimwe reka dusome Samweli wa kabiri ibice 9 murongo wa kabiri kugeza ku murongo wa 9 kandi mu nzu ya Sauli hariho umugaragu witwa Gasiba haleluya baramuhamagara ngo yitabe umwami Dawidi umwami aramubaza ati mbese ni wowe Siba nawe ati ni nge umugaragu wawe umurongo wa gatatu haleluya umwami aramubaza ati harya nta ukiriho wo mu nzu ya Sauli ngo mugirire imbabazi z'Imana Siba asubiza umwami ati haleluya haracyariho umwana wa Yonatani umugaye ibirenge bari bamubajije ukiriho yongeyeho ibirenge ayo makuru nyine bajya bayatanga ariko ntakuraho ikimana yavuze Imana ishimwe murongo wa kane umwami aramubaza ati abahe sibasubiza umwami ati aba mu rugo rwa makiri amena mwene amiyeri irodebari ahantu kure twakwita inyakariro cyangwa inyamasheke ntago nzi kure haho ngaho ariko hari mu giturage cya kure kandi ubwami bundi n'ahantu ho mu mujyi Imana ishimwe haleluya yagombaga gukora urugendo bagombaga gukora urugendo rwo kujya kumuzana n'urwo kumwakira Imana ishimwe haleluya oh haleluya umurongo wa gatanu umwami aramutumira amukura mu rugo haleluya mu rugo rwa makiri mwene amiyeri irodebare gatandatu nuko Mefibosheti haleluya mwene Yonatani mwene Sauli yitaba Dawidi ageze imbere ye agwa yubamye aramuramya maze Dawidi aravuga ati haleluya Mefibosheti ati karame umugaragu wawe ndi hano Imana itugirire neza umurongo wa karindwi wumve Dawidi aramubwira ati humura iri jambo niryo navuze ryamukoza ahantu hari humura Imana izanye ku buzima bwawe amen Dawidi aramubwira ati humura kuko ntazabura kukugirira neza ku bwa so Yonatani umva icyo yamwibukiyeho ineza ya Yonatani yageze ku mwana we ugira neza wigendere kuko imbere ntabwo uzuko bizagenda aho tujya ineza ya Yonatani niyo yatabaye Mefibosheti ngo kandi nzagusubiza imisozi yose y'inyarurembo ya sogokuru Sauli kandi uzajyurira ku meza yanjye iminsi yose reka mbanze mpagarare kuri uyu murongo wa karindwi nababwiye ngo Imana yahereye kwa Dawidi ishumbusha ibyariwe n'inzige na kagungu akimara kubwirwa humura haleluya umwami aramubwira tumva nzagusubiza imisozi ya sogokuruza wawe inyarurembo hari ibintu byawe wari waranyazwe Imana igaruye haleluya ntago nzabanyazi bakunyaze ntago nzigiye cyatumye unyagwa ariko Imana iravuze ngo igaruye ibyo ngibyo biranashoboka ko ari uko wari umwana utarakura none ukabukuze hakaba hageze ko hari ibyo abantu bagusubiza byaba mu migango byaba mu baturanyi byaba mu nshuti haleluya
Haleluya! Imana ije kugushumbusha kuko ari igihe cyo gushumbushwa. Imana ishimwe ni ku murongo wa kane nguvuze umunani nuko aramuramya aravuga ati umugaragu wawe ndi iki ko unyitaho kandi ndi ntumbi yimbwa. Hari igihe twihinyura tukagera ku rwego twigereranya n'imbwa. Aravuga ati umugaragu wawe unyitaho ariko ndimbwa. Imana igiye kukwitaho kuva ku mwaka utangiye kugeza usoza, kuva muri uku kwezi kwa gatandatu kugeza kwa 12. Imana igiye kukwitaho, Imana igiye kugutetesha, Imana igiye kukugirira neza. Nawe uzavuga ngo Mana wanciye iki? Ni Yesu we wanciye iki? Natwe rero muri iyi minsi tugiye gutangarira Imana. Ah, amena. Umuntu muririmbyi wavuze ngo akora ibitangaza, bantu bagatangara, we nagatangara kuko ari igitangaza. Yesu akora ibitangaza, abantu bagatangara, ariko Yesu, haleluya, ntago ajya atangara kuko ari we witwa igitangaza. Imana ishimwe. Ariko ubanza wishyire mu mwanya wa Mefibosheti. Wari uri mu buzima, ese ndabwita gute, bwo kwicara ku kwisonga bugari, kwicara kwisonga bugari. Ariko ukabona umwami arakubwiye ati mwana wanjye kubera ineza ya so sinzabura kukugirira neza ku bwa Yonatani, ndagusubiza kandi nimara kuguha, haleluya, uzajyurira ku meza yanjye. Oya, ibyo byonyine niyo atagusubiza akakubwira kurira ku meza ye gusa. Nukuri ndashima Imana. Navuze ngo iratwibutse Imana yacu, iratwibutse, iratwibutse yo kabyari tumaze umubabaro. Iratwibutse Imana yacu, iratwibutse, iratwibutse yo kabyari tumaze umubabaro. Mva Imana imbabarire 2023 amasengesho tuzakora uretse abari mu mahanga, abari mu Rwanda tuzaba dufite sare tuzahuriramo. Kuko umuriro ndi kumva hari ukuntu twaguruka turi hamwe, haleluya. Ibi nabyo ni byiza kuba atari iburayi, kuba adafite impamvu zikomeye. Umwaka utaha Imana izadushoboza kuba turi muri sare mu izina rya Yesu. Ndumva mbyizeye kandi ndumva tuzabigeraho, haleluya. Imana izabikora no muri uyu mwaka yabikora, ariko amasengesho tuzongera gukora umwaka utaha. Nzayobora, tuzaba turi muri sare ngari aho buri wese umva aca ikibungo. Ngo Dawidi yarabyinye aca ikibungo kugeza naho umugore we yamusetse. Twe ntawe uzaduseka kuko tuzaba turimo dutambira Imana. Imana ishimwe. Ubwo n'ubuhanuzi bureba Beteli, n'ubuhanuzi bwa Beteli. Ntekereza yuko aba Beteli ndabaramukije aho muri hose, kandi n'abashaka kuba bamwe natwe mu izina rikomeye rya Yesu tuzabakira. Amena. Mu buzima busa bw'itorero Imana iduhaye turabakiriye mu izina rya Yesu. Amena. Murongo w'icyenda haranditse ngo umwami aherako ahamagara Siba umugaragu wa Sawuli aramubwira ati ibyari bya Sawuli byose n'ibyabo mu nzu ye bose, haleluya, mbigabiye mwene shobuja. Umva, ibyari byo kwa Sawuli, ibyari by'abahungu be, ibyari by'abakazana be, ibyabo mu nzu ye byose mbigabiye mwene shobuja. Hari ibintu by'icyubahiro Imana iguhaye. Turasoje, ariko uyu munsi ndishimye. Usiko mpanuye ngahanura no ku buzima bw'itorero. Ushimwe, haleluya. Iyo duhanuye ku itorero cyangwa ku gihugu tuba duhanuye ubugari bw'ibyo Imana izakora, haleluya. Uyu munsi turi gukurikirana ijambo ry'Imana turi bake, ariko muri sare tuzaba turi benshi, kandi n'aba diaspora bakurikirana online bazaba ari benshi. Biranashoboka ko n'abayo materaniro bizaba byarahindutse babana natwe mu iteraniro bari online, kandi Imana ishobora byose, haleluya. None se si bibivuga musabe muzahabwa, mushake muzabona. Njyewe ntago nsabye, amena. Umwami Imana arangabiye ambwiye ibisaba mu misiri imbere, haleluya. Nkuko nawe wasabye ukaba wumviswe, Imana ikabije kugukurira debare kwa makiri mwe na miheri. Nanjye ahura umpera Imana icyubahiro, iro debare turahavuye mu izina rya Yesu. N'umuririmbyi wavuze ngo nimukore amahamba mubibwire naba bandi bose ko tugiye kugera iyo tujya. Nyemerera, nyemerera Mana, ngendane nawe mu butayu na byiza bihaba. Ndasenze mu izina rya Yesu.
Imana yabwiye mu rwego kukidendeza ngo byuke yakorera uburibwe agende hari ibyo tugiye kwikorera kandi turagiye. Yesu aguha umugisha, Yesu akunezererwe ngo uhaye ikaze mu kiganiro cy'umunsi w'ejo. Urakoze, Imana ikomeze kukwitaho no kukwishimira amasengesho meza. Shalom.